reka tugutore wowe green party kugira ngo igihugu kigire umutekano urambye kandi nabo bawurinda bose babeho neza mu macumbi meza n'umushaharo zira ku gihe kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho kandi neza no ku bushobozi ndagira ngo nsaba abashyushya rugamba bacu bagiye kugira imbere dutangize gahunda abashyushya rugamba bacu twabazaniye b'abatari mubona muri filime ya seburikoko kibonge alias karabutoni na kigufuri namuzanye aha nibaze rero basusurutse imbaga iri ahangaha Vingire hino. Amasi menshi cyane abaturage ba muganga ndagira ngo mufashe mwikaze aba bashyitsi bacu nk'uko mubizi rero turi mu myiteguro y'amatora y'abadepite bagize inteko ya Repubulika y'u Rwanda y'abadepite Ntego Ishinga Amategeko ubu rero twagize amahirwe yo kwakira ishyaka rya Green Party n'ishyaka naryo riharanira kujya mu nteko y'u Rwanda gufatanya n'abanyarwanda yaba ari ugutora amategeko yaba ndetse ari no kubaka igihugu cyacu aba rero banyakubahwa tubahaye ikaze muri uyu murenge wacu wa Muganza ahangaha duteraniye ni mu kagari ka Muganza umudugudu nanone wa Muganza ariko hano hirya yaho ni mu mudugudu wa Nyabironi hakaba rero hahurira habereye isoko ubu hahuriye imirenge yose myinshi ikikije uyu murenge wa Muganza harimo umurenge wa Kivu harimo umurenge wa Nyabimata harimo umurenge wa Ruheru harimo umurenge wa Munini ndetse n'indi mirenge kuko iri ni isoko ihuza uturere twinshi tukaba rero tubifurije ikaze ndetse tubabwira tuti mugubwe neza ahangaha haba ikirere cyiza nta kibazo muri buze guhura cy'izuba murakoze avuze ne ubu noneho rero tugiye kureba buri gice turareba abafite morale kugira ngo tumenye niba mwakwakire mudukunze sibyo hanyuma nitubona nta morale turiyicarira natwe tuganira ibisanzwe nta kubyina nta gukina nta guseka nibyo mushaka ababishaka amaboko hejuru nibyo mushaka mudashaka kubyina Green Party!
Baduhaye amajwi yacu mukadutuma nk'abana banyu tuzashyiraho itegeko
igena gahunda inoze yo kubamenyesha ibibakorerwa. Green Party, oye gahunda rero izatuma umuturage niba hari igikorwa runaka kigiye kumukorerwa abanza akakibenyeshwa akagitanga ibitekerezo kandi akerekana buryo ki cyakorwa atari umuyobozi umutekerezwa gikorwa huko ibikorwa huko niwe bibakorerwa akaba namwe bituruka muko bizakora urumva atari byiza nimudushyigikire rero muduhe amajwi yanyu kugira ngo ibyo byose bigerweho ubuzima bw'umunyarwanda igihe cyose gushingira ku itegeko urumva bituramo kadutoye itegeko rishyiraho iyo politiki izaba byiza ko icyo twanzuye cyose gishyirwa mu bikorwa gahunda yose igiye gukorwa babanza bakababaza kandi mukayimenyesha ku gihe hari ibindi byinshi tubafitiye twifuza kuzabagezaho murabona ko dufite ubuyobozi bw'akagari ubungubu hariho abakozi babiri ariko ntibahagije turifuza kubasaba amajwi mu gihe twageze mu nteko ishinga amategeko tuzashyire mu kagari abayobozi bane ibyo rero bizashingira ku itegeko itegeko nitumara kuritorakira abayobozi bane mu kagari tuzagenda n'ibindi tubongere tuzanagurira moto zibafasha kugira ngo babashe kujya bagendagenda mu iyi misozi ya Nyaruguru ubwo nabonye idakoze ariko Green Party nayo irabitekereza izabakorera ubuvugizi ku buryo n'uyu muhanda ukorwa namwe ubu n'umuhanda w'umukara nkwaha imbibi i Kigali Green Party ibyo byose rero kugira bigerweho ni uko Green Party igomba kuba iri mu nteko ishinga amategeko kandi bikesha mwe icyo tubasaba rero turabasaba ko ku itariki eshatu z'ukwezi kwa cyenda igihe uzaba ugiye gutora uzarebe ku rupapuro rw'itora ureba ahantu hari ikimenyetso urakibona ku mupira wanjye hariho inyoni ya kagoma ahantu hari ikimenyetso ahagenewe gutora aba ari uzashyira igikumwe cyawe kugira ngo utore imibereho myiza utore imiyoborere myiza n'umunyarwanda wifuza iterambere Green Party murakoze rero mu bindi dufite bagenzi banyu barakomeza kudufasha kugira ngo mubyumve mugire amahoro murakoze cyane nagira ngo mbasabe uyu mwanya ngiye kumara aha ngaha mu ntege amatwi kugira ngo mubashe kumenya neza ishyaka Green Party iryo ari ryo mumenye n'imigambi ribafitiye ishyaka Green Party rimaze kuba ubukombe mu Rwanda rimaze imyaka myinshi rikorera mu Rwanda kandi rifitiye uburenganzira kuva dutangiye rero igihugu cyose tumaze kukizenguruka tugifitemo inzego n'aha ngaha muri Nyaruguru tubafite komite iduhagarariye igihugu cyose twashoboye kukizenguruka tugishyiraho komite ziduhagarariye ishyaka mu mwaka ushize nk'uko mwabyumvishe niryo ryari rihanganye n'ishyaka riyoboye ubu abakandida babiri uturuka mu mashyaka ari Dr. Frank Habineza uri hano ndetse na Perezida Paul Kagame n'undi wa gatatu Philippe Mpayimana ariko we akaba ari umukandida wigenga nibo bashoboye guhangana kandi turabashimiye kuba dutoye nk'uko rero mwabibonye twagarutse kugira ngo tubasabe mwongere mutugirire icyizere ubu ngubu nimwongere nimutora ku kirango cy'ishyaka Green Party ntabwo muzaba mutoye umukandida umwe ahubwo muzaba mutoye abakandida benshi bari hano bivuze ngo uko ari benshi niko bazabagezaho byinshi kandi bamwe muri bo nk'uko mubabona ari benshi baturuka aha ngaha muri Nyaruguru
abandi bagatura mu nyongero za Nyaruguru nanjye ntabwo nuye kure nuye hangaha mu mujyi ihuye mukaramukare wo mutugira icyizere murumva ko icyizere kuva ihuye uza muri Nyaruguru ntabwo ari kure bizoroha cyane kugira ngo tubageho impamvu rero tubasaba ngo mutugirire icyizere ni nyinshi muri zo harimo ubucuruzi muri zo harimo ubutabera muri zo harimo uburezi n'ibindi bagenzi banjye bavuze n'ibitaravugwa biri buze hanyuma tutabona umwanya wo kuvugira ahangaha urugero nko mu bucuruzi ahangaha muri Nyaruguru kimwe n'ahandi turazi neza yuko gahunda y'ubucuruzi bw'imyenda ya caguwa yabagiriraga akamaro cyane hari abayicuruzaga abacuruza karitsiye ya mbere abacuruza karitsiye ya kabiri n'iya gatatu hakaba n'abayambaraga hariho habagaho kubera iyo mpamvu umwenda wa make bishoboka abenshi muri mwe hano ndabizi niyo mu cyambara kandi hashize imyaka caguwa icitse bivuze ngo kubona umwambaro ni ikibazo atari kuri mwe no kuri twe imyenda twakabaye twambara bivugwa yuko igomba gukorerwa mu Rwanda kandi turabona inganda zihagije zishobora gukora imyenda yahaza ubusabe n'ibyifuzo by'abaturage akaba ariyo mpamvu tubasaba ngo nitugera mu nteko mumaze kutugirira icyizere ntituzigera tubatenguha njyewe umuryango wanjye wacuruje caguwa nanjye narayicuruje nzi akamaro kayo habayeho umwambaro ushobora kugura n'amafaranga 500 kandi ari mwiza n'ijana na 300 ariko ubu ntabwo ayo mahirwe ahari ayo mahirwe rero nta handi muyateze ni kuri Green Party nimutora Green Party ntabwo tuzigera twirengagiza icyo kibazo tukiri ku bucuruzi ntituzirengagiza ko mu Rwanda dukeneye iterambere aho tuzashyira imbere gahunda ya Made in Rwanda duharanire ko izo nganda zishobora gukora imyenda kandi myiza zibaho mu Rwanda tugakora imyenda myiza kandi iri ku giciro gitoya ishobore guhangana n'imyenda ivuye hanze kuko mu buzima bw'umuntu hakenewe ibintu bitarenga bitatu kurya kwambara n'ubuzima ku buvuzi rero ku bijyanye n'ubuzima turazi neza ko mituwere ari nziza ariko nubwo mituweri ari nziza nitugera mu nteko tuzavugurura imikorere yayo mituweri ntabwo ikwiriye guhatirwa umuntu kuyigura kandi umuntu azi ko ari nziza ariko usanga serivisi yayo itanoze umuntu akayigura ntayivurizeho kuko nta miti abona cyangwa bakamutegeka ngo ayigurire umuryango wose ibone gukora uguze mituweri y'umwana umwe ufite abana batandatu ntabwo yemerewe kwivuza kugeza uguriye mituweri umuryango wose ibyo twatangiye kubikorera ubuvugizi ariko ishyaka rikaba rigeze mu nteko tuzashyiraho amategeko yohereza umuntu waguze mituweri kuyikoresha ayishimiye atabihatiwe badafashe itungo rye ngo nagure mituweri icyiza ntawe ukiyobewe bavuga ngo akeza karigurisha mutore Green Party rero kugira ngo dushyireho gahunda nziza y'ikoreshwa rya mituweri ku butabera ibirebana n'ubutabera ishyaka ribapfunyikiye byinshi icya mbere ishyaka rizaharanira ko hatorwa amategeko
atuma abasaza bafunzwe muri gereza bafite imyaka 70 bahita barekurwa. Turavuga ngo ni gute umuntu ubundi yavuze ngo umugororwa ni ukugorora umuntu kugira ngo nasubira hanze azongere yikosore akore ibintu bizima bifitiye igihugu akamaro. Umuntu w'imyaka 70 wamugorora ngo najya hanze akore iki? Tuzashyiraho amategeko afungura imfungwa zose zishaje. Tuzashyiraho amategeko abantu bafite indwara kandi bakuze bari muri za gereza indwara zidakira basohoke. Ikindi tuzaharanira ko imfungwa zifungirwa hafi y'imiryango yazo. Umuntu agakorewe icyaha ngaha muri Muganza bakamujyana icyangu, ibaze wazamugeraho kangahe, wazamugeraho ryari? Ikindi tuzaharanira ko abantu bafatiwe ibyaha bimwe na bimwe bahanishwa ibihano byatije, ari ugutanga amafaranga mu cyimbo cy'icyaha cyangwa ari ugukora imirimo nsimburagifungo. Kugira ngo abantu bafunze be gutwara amafaranga menshi leta ibatunga kandi ayo mafaranga yaba yakoye imihanda, ikindi nabo kandi bari kubabazwa ntacyo ugenda kugeraho bitewe n'icyaha runaka umuntu akore imirimo nsimburagifungo ye kujya muri gereza. Bityo tugira gereza nkeya igihugu gishobora gutunga byoroshye kandi n'abanyarwanda bose babyishimiye. Green Party oye oye oye, iterambere oye oye oye. Ntabwo tuzigera tubatenguha rero kuko twaje kubasaba amajwi yanyu. Birashoboka ko waba ugize amahirwe yo kutwumva ukumva ibitekerezo byiza nk'ibi n'ibindi bigiye kuza, ariko turabasaba kugira ngo icyo gihe nikigera ntimuzaryame, muzaharanire yuko mwatoye. Gutora nta handi, ni kuri iyi nyoni ya Kagoma. Iyi nyoni ya Kagoma murayireba, iyi nyoni ifite impamvu, dufite impamvu twayihisemo. Iyi nyoni irihuta gusumba inyoni zose. Iyi nyoni igira ijisho ritameze nk'ijisho ry'izindi nyoni, ijisho rireba kure cyane, ibasha kuba hejuru ikaba ireba akantu gato kari hasi. Iyi nyoni igira umuvuduko, itanga kuri ripati, rirangwa no kwihuta, rirangwa no gushishoza, rikarangwa no kureba kure, rigira imbaraga. Iyi nyoni ntabwo igipfa uko muyireba, niyo ishaje iriyugurura ikongera igasubiramo imbaraga ikaguruka. Neza, turagira ngo tumwereke ko abanyarwanda twasoma by the way, cyane cyane hano inaha iwacu Nyaruguru. Na kuchwa ka.
indi gahunda nziza tubafitiye ijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Icya mbere mu buhinzi n'ubworozi tuzavugurura iriya politike yo guhuza ubutaka, ibyo bita guhuza ubutaka, guhinga igihingwa kimwe. Tuzi yuko twaciye benshi mu Rwanda abantu ntabwo babyishimiye, bavuga ati njyewe hano nashobora guhinga ikirayi, nashyiramo n'ibishyimbo, nashyiramo n'ikigori, ariko ubu barahinduje, ishyiramo ibirayi, kuramo usigaye ibigori gusa. Abantu benshi barababaye. Icyo tuzira ni iki? Ni uko umuturage acuruza uburenganzira bwiwe mu isambu yiwe guhinga icyo yifuza, azi nawe kuko umuturage ntabwo aburusha ubwenge, nawe azi ikintu kera mu butaka bwiwe. Mukati umusubiza uburenganzira bwiwe, niba yifuza gushyiramo ikijumba n'ikirayi n'ibishyimbo, ubwo burenganzira busubizwe. Leta nayo niyo yifuza guhinga ibigori byonyine, nayo ntabwo yaburaho ibihinga kuko niyo nyiri ubutaka, ntabwo yaburaho ibihinga. Ariko mu isambu yanjye, mu isambu yawe, mbe mfite uburenganzira bwo guhingamo ikintu nifuza. Iyo niyo gahunda ya mbere tuzagira. Iyo gahunda idufasha kurwanya inzara, kurwanya inzara kuko murabizi yuko n'umwaka ushize abantu benshi mwarabyumvise bagiye basohoka mu gihugu cyangwa bava mu ntara zimwe bajya mu zindi kubera ibura y'ibiryo. Ibyo yarabaye muri za Bugesera, yarabaye muri za Kibungo, mwarabyumvise. Turifuza yuko abaho ibiryo bihagije ku Banyarwanda mu miryango, abantu bakagira ibiryo bihagije, bagahinga, bagateza imbere. Tureba n'ukuntu tubafasha mu buhinzi, dushyiraho agronome, umujyanama agronome ku rwego rw'akagari, akatugira inama mu buhinzi n'ubworozi, agahembwa na Leta, akaba ari hafi yacu akatugira inama kandi ari umukozi wa Leta. Aho kugira ngo abe ku murenge kure, abe ku kagari, icyo ni icyifuzo cyacu cya mbere mu buhinzi n'ubworozi. Turumva ibyo bizadufasha kumenya ibyo duhinga n'ibyaduteza imbere. Ndetse ubuhinzi n'ubworozi hari n'izindi gahunda nziza tuba dufite zo kuvuga ngo dushobora no gukomeza gushyigikira abantu bakoresha ifumbire zo mu rugo, ifumbire mborera igakoreshwa kuko ntabwo twazigura twabishatse, zikadufasha kuko izi mvaruganda ntabwo ari nziza cyane ku butaka bwacu. Ndetse tugakomeza kurwanya inzara, turinda tugoraho dushyiraho n'umutekano w'ibiryo. Murabizi yuko iyo wumva umutekano w'ibiryo abantu bose bashobora kutabyumva, ariko kujyana abana babyumva vuba, biba bita food security mu Cyongereza cyangwa security alimentaire. Bivuze iki? Bivuze yuko ari imbuto zisigaye zizi mu Rwanda, imbuto z'ibirayi, imbuto z'ibigori zikava iriya ugatera rimwe ugasarura ntabwo wongera kuyisubiza mu butaka. Ntabwo mubizi se? Utera rimwe ntiwongera kuyisubizamo. Izo mbuto z'imvaruganda ntabwo ari imbuto nziza zangiza ubutaka zikangiza n'imibiri yacu. Tugomba kurinda abaturarwanda muri ibyo bintu byose. N'ibitoki nayo bisigaye bizi, uragitera mukagisarura rimwe ntiwongera, ugasanga birimo kwangiza abantu, byangiza n'ubutaka. Ibyo gahunda irahari, turayifite yo kugira ngo dushyireho umutekano ku biryo byacu no ku mbuto zacu, tugire ibintu birambye byadufasha mu buzima bwacu. Wimpate oye! Bavandimwe, rero ibyo byose mbabwiye n'ibindi tubafitiye ntabwo bizakunda keretse itariki eshatu z'ukwa cyenda. Mwibutse mwese mukabyuka kare mukagenda mugashyira igikumwe hariya haba hariya nyoni ya kagoma abandi bita ikizu, aho niho hazaba ari ikituranga. Nimushyiraho bwamutoye Frank Habineza, njyewe bwamutoye abandi bavandimwe bose, kabahamagare muze mubarebe. Abakandida bacu bakugira hano imbere, ababereka abakandida bacu bazanye nabo uyu munsi. Bakanda bacu ngaba harimo abagore cumi na bane bakanda bameze na komisiyo y'igihugu y'amatora, hakabamo abagabo cumi n'umunani. Thank you.
Musanzu, ukubaka igihugu.